Ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yatangiye imyitozo ya mbere i Remera ku kibuga cya FERWAFA, yitegura irushanwa mpuzamahanga rya gishuti rizabera mu Rwanda kuva ku itariki 26 kugeza ku itariki 31 Werurwe. Abakinnyi bakina imbere mu gihugu ndetse n'abakina hanze bamaze kugera mu mwiherero, mu gihe abandi barimo nka George ya Samuel, Samuel Gueulette na Kavita Panuel nabo bamaze kuhagera. Hasigaye Hakimu Sahabo. U Rwanda ruzatangira rukina na Granada ku itariki ya 27 Werurwe kuri Stade Amahoro. Aya marushanwa azitabirwa n'ibihugu umunani birimo Kenya, Estonia, Tanzania ndetse n'ibindi. Ese koko iminsi mike yo kwitegura irahagije kugira ngo Amavubi yitware neza muri iri rushanwa? Kurikira iyi video urusheho kumenya uko imyiteguro ihagaze n'ibishobora gutekerezwaho mu Mavubi. Hari n'amakuru mashyashya, harimo udushya twinshi cyane cyane ku ihera ry'iyi video. Icyo ngusabye ni kimwe, ni ugutegereza iyi video ikarangira. Wowe kanda like, subscribe niba utarayikora, ubundi nze nkubwire mbive imuvu n'imuzingo. Ubundi mu gihe abafana b'umupira w'amaguru mu Rwanda bari bafite amatsiko menshi, ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yamaze nayo gutangira imyitozo ya mbere yitegura irushanwa mpuzamahanga rya gishuti rizabera mu Rwanda, rikazaba hagati ya tariki ya 26 na 31 Werurwe. Ni imyitozo iri kubera ku kibuga cya FERWAFA i Remera, aho abakinnyi batandukanye batangiye kwegeranywa buhoro buhoro. Bamwe bavuye mu makipe yo mu Rwanda, abandi baturutse mu mahanga. Uko umunsi ku wundi ugenda ushira, niko umwuka w'icyizere n'amatsiko bikomeza kuzamuka mu bafana b'Amavubi. Ariko kandi ikibazo gikomeje kwibazwa ni: ese koko iminsi mike yo kwitegura irahagije? Ku munsi wa mbere w'imyitozo ntabwo abakinnyi bose bari bahari. Bamwe mu bakinnyi bakomeye nka George Kwizera, Samuel Gueulette ndetse na Kavita Panuel bageze mu Rwanda nyuma yaho gato. Ni mu gihe undi utegerejwe cyane ni Hakimu Sahabo yari atarahagera. Ibi bituma benshi bibaza niba koko guhuza aba bakinnyi mu gihe gito bishobora kubyara ikipe ihagaze neza. Ubundi mu mupira w'amaguru ntabwo ari uguhamagara amazina akomeye gusa, ahubwo bisaba igihe no kumenyerana, kumva filozofi y'umutoza hamwe ndetse n'ikipe imwe. Muri iri rushanwa u Rwanda ruri mu itsinda ririmo ibihugu wenda nka Kenya, Estonia na Granada. Ni itsinda ridasanzwe kuko ririmo amakipe afite imiterere itandukanye cyane. Urugero, Kenya imenyeranye n'umupira wa Afurika, ifite imbaraga ndetse n'umuvuduko, irawumenyereye. Naho Estonia ni ikipe y'i Burayi ikina umupira ufite tekinike n'imitegurire ihanitse kandi ihenze. Grenada nubwo itazwi cyane ishobora gutungura benshi. Ibi rero icyo bivuze ko Amavubi agomba kubanza kwitegura guhindura uburyo akina bitewe n'uwo bahanganye. Nubwo benshi bavuga ko iminsi 3 cyangwa 4 idahagije, amateka y'umupira w'amaguru agaragaza ko hari igihe amakipe ashobora kwitwara neza nubwo yiteguye mu gihe gito. Icyo bisaba rero ni ibi bikurikira: icya mbere, bisaba umutoza ufite plan isobanutse neza, abakinnyi basanzwe bamenyeranye cyangwa bafite ubunararibonye. Icya gatatu ni motivation ikomeye yo kwitwara neza imbere y'abafana. Iyo ibi bihari ikipe ishobora gukora ibitangaza, ariko iyo bidahari nibwo ibibazo bitangira kugaragara: kudahuza, amakosa menshi ndetse no gutsindwa byoroshye. Ku itariki ya 27 Werurwe Amavubi azakina umukino wa mbere na Grenada, umukino uzabera kuri Stade Amahoro. Uyu mukino uzaba ari nk'ikizamini cya mbere ku mutoza ndetse n'abakinnyi, aho bazerekana niba imyitozo bakoze ifite icyo yatanze. Abafana bategereje kureba: ese Amavubi azinjira mu mukino afite icyizere? Ese ubufatanye bw'abakinnyi buzaba bugaragara? Ese hari impinduka zifatika zagiye zigaragara ugereranyije n'imikino iheruka? Gukina irushanwa uri mu rugo bizana ibyiza n'ibibi. Icyiza ni uko abafana bazaba ari benshi bakabashyigikira, ariko ikibi ni igitutu kiba ari kinini cyane kuko buri wese aba ashaka intsinzi. Abafana b'Amavubi bifuza kubona ikipe ikina neza, itsinda kandi itanga icyizere cy'ejo hazaza. Iyi myitozo yatangiye ntabwo ari isanzwe, ni itangiriro ry'ikintu kinini gishobora kugaragaza aho umupira w'u Rwanda uhagaze. Ese Amavubi azashimangira ko ashobora guhangana ku rwego mpuzamahanga, cyangwa se bizagaragara ko hakiri urugendo rurerure? Igisubizo kizaboneka ku kibuga, ariko kugeza ubu amatsiko ni yose ku bafana. Ese wowe ubibona ute? Like, share and comment, duhurire muri comment tuganire. Nyabuneka urabe warakoze subscribe kuri iyi channel kugira ngo ukomeze wumve amakuru y'ubusesenguzi bw'imikino hano, twiganirire kuri siporo nyarwanda.